Abagore bahamagara ngo papa kana murate bavumva bameze bate nge namuvu simba bi sibyo rega abantu batara abatabafite se bazahamagara ngo ufura ya mbere se ubundi uje umwitana bebe sibyo na bebe bo ni bo akomana ariko uretse sha na sibyo nako nibyo ukuri kwima ariko nyine bigaragaza wa murambi ibyo bikukeza muri urugo rugo se iryo zina yararifite ni kiye gihe twabayeho nge nawe ukaba wumva ngo kigenda gikumbuye tumenye icyo gihe ko mu byari byagenze sibyo ni kiye gihe nigeze kukubabaza nka kubangamira nka ko bidashaka yego ehe ukabura bimenye ko menye ko ibyo bimenya iyo nabaye umugore mwiza mba nabaye uwe bashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwe ni kuri mama Charirene nkuko bisanzwe aho mugenda mukurikirana ibiganiro bitandukanye turabashohoje abo mu Rwanda mu bihugu duturanye by'abaturanye abari ahantu hatandukanye henshi bagenda badukurikirana muri aya masaha rero twishimiye kubana namwe ndetse n'icyuki turakwakiriye kuri mama Charirene hanyuma rero mwabonye ukuntu nabazaniye umumama mwiza cyane w'umusirimu mu bwonko no mu buryo bw'umubiri busanzwe hanyuma ariko none akaba umuntu uzi kubyina usanyigisha kubyina turakwakiriye ngaho usuhuza abakozi ba mama Charirene ndabasuhuje kamusuhuje ndabishimiye cyane nishimiye kuba aha ngaha ni kumwe na bebe nubwo nkita mbiganje nubwo byose ni kimwe yego ndabashimiye cyane nishimiye kuba aha ngaha nyamama Charirene nishimiye kongera kumubona ndi mama mwiza w'umusirimu uhora usa neza urakoze cyane rero mwabibonye ko nabazaniye umutumirwa ubu nyine hari impamvu hanyuma turakwishimiye cyane ugubwe neza kuri mama Charirene ndabizi neza ko bafashije nawe kukwakira wicara ugubwe neza niko wacu mu rusengero tujya tubigenza ariko reka nkubwire amatsiko mfite wasanga hari n'abandi bayafite buriya uzi ko igihe wampagurura ntabwo nari nzi ko uri umumama kubera muri babiri nayobewe guhitamo mwese sinjya bamenya uyu ni umukobwa urumva noneho nza kumenya ko uri umumama uri umumama w'abana banga yego ako mana yego batari batoya kandi basize ko biga yego barasize nta mwana uhari yego hanyuma rero muri abantu bashimishije cyane ukuntu muvukana n'ukuntu mukundana iyaba abantu bakundanaga nk'abavandimwe kuriyo sinzi nimba ari uko ikibi batera nuko mwavutse muri impanga cyangwa n'abandi bose muvukana ni kuriya mwibereye byiza cyane abantu babakwiye kubigiraho urukundo yego hanyuma rero twagutumiye hano kuri mama Charirene iyo nkurebye nka kwitegereza nkabona ukuntu uri umusirimu nyine kandi uri n'umumama w'abana babiri urumva mbona ko hari ibintu byinshi
ushobora kuganiriza abamama nabo bakaba basirimu bakaba bagusirimu kanago ari cyaha hanyuma ikintu nashakaga ko twaganira ni wacu mu rugo mu buzima busanzwe turi busangire ijambo usanga abamama benshi cyangwa imiryango myinshi hari ibintu batitaho hari igihe ubona umuntu wenda aje ko mu rugo yabona uri gukaraba kukarabye sugiye yabona watetse inkono nyinshi ufite abashyitsi uri kumva abantu bishyizemo kuba uri mu rugo utakishyiraho icyangwe wambare neza ukarabe unisige n'abakubita gatiro akikubiteho yego abashyiraho utuvuta twatundi nka tumwe twagiye ku muntu hadukubiteho unasokoze nimba ari ugusokoza umusatsi nimba ari mbese ugasa neza mu rugo yego iki kintu nicyo ngira ngo tuvugane abantu bakwiye gusa neza no kwambara neza ari ababyeyi ari uko bagiye ahantu ese dukwiye kurya neza ari uko dufite abashyitsi dukwiye gutegura neza ari uko hari ibirori iki kintu kitugari cyangwa dukwiye kubigira ubuzima bwa buri munsi ntabwo ndajya ahantu ngo mbone umupapa w'urwo rugo arabyuka agahera muri dusha akambara agatiningi ke keza afite akambara udusandari ntabwo yambara akamabiri yambara udusandari mu rugo akaba yicaye ari umupapa ariko asa neza ariko winjira ukahita uvuga ngo ugure nyirurugo ukabona atambaye urukabutura n'urupira rwagize gutya nyine akabona runkingi n'urugo uramureba ukamucishamo ijisho ukavuga ngo ni nyirurugo nubwo ari mu rugo ariko ni nyirurugo yego kubera iki twebwe batubona ba nyirurugo bakatwitiranya n'abantu bavuye guhinga n'abapagasi n'abayedi sibyo umuntu uvuye kwirukanka yacuruje yisize amafu uwo nguwo aba ari mu kazi aba ari gukora amafaranga hanyuma iwawe ubuzwa n'iki gusa neza kuko ari cyo kibazo gihari njyewe hari igihe natangaye njya gusura abantu ari umumama ngiye kubona mbona nafashe ibyombo mu kabari ibyombo byiza kuko abashyitsi bahari kandi afite akabati ibiri mu kabati ni ibisanzwe yo umva icyabayeho twiya dusiteguye amasahani ubwo bigo barira ku mayivuwari aya mayivuwari ni ayandi ameze nk'amadongo ariko wavuna ya yandi nyine n'amavuta yanga kuvaho ugasanga hano inyuma arasunika rero amadongo agenda muri mani oya ahubwo afite n'akabati yego abatabafite umushyitsi mukuru ukuruta wowe wabihashye ukiyima ibyiza yicare bigari wowe ukugazunga bugari wowe uri nyirurugo muri uru rugo uririye kuri iyi vuwari wanze guterura isahani waguze bitatu muhitemo yakura muri mani sibyo uri kumva ukuntu ibyo bintu bicishije ntabwo ari byo noneho bakirirwa batwigisha ngo twikunde kwiyanga birenze ubwoba si ikibazo cya kabiri yego ugiye mu mujyi cyangwa ahandi hantu ugeze ku kanzu keza kadafite ukuntu gasa pe ibihumbi byawe ni 600,500 yego hari ikanzu utakomba riri mu rugo yego ariko se hari agakanzu hari ukuntu uba ufite abashyitsi mu rugo yego ugasanga wabateguriye rega nyine bacangamuke ubwo mu rwego bukore vuba yego ufite abashyitsi saa munani urabizi ko utegura kubagaburira hera mu gitondo saa tatu bategurire ibigomba gushyushywa ubuteke mbere ibitari gushyushywa ubuteke bari hafi hanyuma ujye muri dufukarabe wambaye agakanzu keza ufite yego usa neza babone bawinjira basange ubuse ninjiye mu rugo bagasanga nambaye igitenge n'umupira sawa rero nako nengiye kuvuga igitenge ni iki n'umupira wanditseho na emutiyeni ariko di naturwanye sida
urumva ubaga sanga urumura hujagara yego cyonye barinjira uri kubisikana nibi no guhobera abashye nibintu byo mu ibitunguru natanga wize natunguru so ukabaha kare wafunza amazuru yego byo binabibitse busa neza niko kwikunda kwambere yego ubundi umuntu uzakureba akagukunda noneho reba hano bitandukanye aba papa bacu twitungiye bahora nambuka mu rugo bahora bagiye yego arahura na kangwe n'ndebe kiyambari kabutura komera cyane nashize na kamakiyaje iyo ngingo tugezeho ndayishaka cyane amaso natahasanga amashere nambaye yambaye ibigunira n'ibigutiye shaka kwirebera nitako uraje kubise n'ibitenge yego nibirobde no intasutire usuko kwambara sutari isuko bari bizise nibyo ni isuko iwacu tita ubuzima ubundi utambara nize urwego ubuzima ubu ibintu iwacu mfite kurenza ibihindi ariko mana nyagombeshe nibyo sheri isutire yego kwa kuna bagore bambara isutire ikimwe kigashira by'umwami yego nge ntabwo wapi nibishoboka ngibyuka mu gitondo niyo ntabyuka ngo njye muri dusha ariko nibwo buzima ubundi ndiryo banga ryo kwirwa mu rugo ukibyuka mbere yo gukora ikindi kintu cyose njya woka komera ziko ngukunze nukuri kwimana bura nanjye nibyo mbyukiramo mubazure ntibasanze mbyutse nigize njye muri dusha yego mu gitondo cyakaruta aragira ikindi ukora ndabyuka mpuza abana nanjye nkoga ubuzima yes no muri weekend apana n'abantu bajye ku ishuri abana banje bugasambiriza mu gitondo nanjye n'ugasambiriza mu gitondo ndiyo ubuzima bugakomeza niyo naryama nabyuka na stress zindifite yego sibyo rero umugabo araje asanze mu bitenge mu byukuri amaso yiriwe akubagana yiriwe areba ibintu bitandukanye urazamura icyakwa urazamuye izahari z'ibitunguru z'ibiki byose birazamuka mvuze no kugura ibihumbi bibiri tuyagavura kakantu ukakisiga mu kwaha ubuzima bugakomeza simvuze ngo usige amaparfe akomeye simvuge ngo hari igihe rega hari n'abantu b'abakene turabizi ariko ubukene waba ufite ubwo ari bwo bwose ntibukuraho koga nibyo ntibukuraho gufata kujya kuri botike ukagura urwembe cyangwa jirete ya 250 ugakuraho umwanda yego uri umugore uraho uraza ibyuya umugabo uri kumupita ngo babaciye inyuma ubundi ibyo ni ibiki ninde wakubwiye ko hari umuntu ukunda kwirira muri kwa oya ahubwo ngiye kukubwira ikintu kimwe hari umuntu ukunda kwirira muri kwa ntabwo bishoboka nigeze mbona abantu beza bisize akarado iminwa yawe yaratabutse yabaye nk'imyasi ngo ni ubwibone ubwo ni ubwibone cyangwa ni aya abantu bavuga ngo nubwo barabeshya none se ubuko ufite agasatsi keza ujye kubona umwuka ko gukorera uretse no kwana muri saro zose ntibakora barahari n'inyamirambo hari ahandi sigaye nagi inyamirambo bakakuramburira neza bakashyiraho amavuta bakagushyiramo amavuta ntabwo ndibashyizemo nta kindi kindi akugasa neza yego rero ukanamusapurayizinga akaza mu rugo agasanga ariko si ibyo banyira mwiza berekana hariya hanze hari n'igihe nawe uba ubyibitseho umugabo wawe atazi yuko nabifite ngo zimyabugenge nkubwije ukuri hari abantu nzi basazanye ngewe umugabo yaranyibwiriye ati njya ninginga madamu ngo murebe yarananiye kandi n'abasaza n'abakecuru bategereje abakwe ni ukuri hari ikiganiro nakoze arampamagara ngo rwose yarambwiye ati hoya ntashobora ngo ntamunsi wowe w'umwadeperi rando w'umurokozi ibyo bintu barabibuza mu idini baratubeshyira n'uburezi buba ku muntu ku giti cye
none se barakubuza ko bagutegeka mu rusengero bagusanga ni wawe bise ku mugabo wawe kuba yarata n'icyo oyubaye ndaya y'umugabo wawe biremewe ahubwo ni batabi ndaya z'abagabo babo bafite ibibazo barabatwara oya ha ko ari byo ntago ari byo akomeje ngubu ngubu nkuko umugabo yagusanga wiyambaye gusanga cyane akakubwira ngo kereka afite nyabingizi wabo kereka afite nyabingizi wabo zikaze ari kubundi umugabo jewe ubwo niteragenda nuza reka umugabo ukwiye kumukaragira kanyo sibyo rega jewe numva abagore bajya bindaya z'abagabo bo ndeka bwe nkurugiye jewe nabindi bindi z'ibintu ukunda makiyaje akumugabo yo yagiye mu isoko avuga ati kukwemeza ko nze kumva arasigura papa jaje yo saravuga ati mumbwire ikintu umugore yisiga za zindi zose bajya kwishyura amafaranga akazi muzintereza hano arishyura amubwira ati muzongere kubona ubwego kugira ngo nkwemeze arazimugura rero yagiye kumuha gift amuha ibintu bigera hano kazi yego kubabona muri stade rero nawe uba wambaye aho ati ubwo ntibakure bakagirira ari babirarane ngenda gutaha nabi amaso arari indikabura ariko bari kumwe n'umugabo urumva nta arabyemerewe none umva ikintu twatoje ujya kugenda wambaye ukamubwira ati rata nambaye cyangwa nambare iki akagwaye atitaye ubugiye tutahe iwacu rero twambaye amakabutura kwa mama tujya kumusura uri kumva icyo twakora njyewe nambaye iby'umugabo wanjye akunda sibyo yambwiye ngo nambaye neza nkeneye irihe jambo rindi ryanjye harindi kwiyubaha nibyo kwambara ibijyanye nawe naho ugiye nibyo ariko niba umugabo wakubwiye nkunda neza uyambara kubwo idini ryawe ngo usaba kujya mu rusengero ariko mu rugo ukatse oya rwose mu rugo rwose nta kibazo gihari kwambara mini kwambara agakora akamurobesha urumva yanataha agasanga yakarabye arasane kandi ibi bintu tuvuga ndeke mbabwira kandi singe kugavuga hari ukuntu abagore birirwa muri zagereza mu rugo muri saro watetse sebya warangiza umwanya wo kuryama ukabugira muri duce wi mu buriri n'ubukonje byose ijambo rimwe abantu basukamo hari umuntu wasuka mu mbabura amazi akagifatisha ntabwo bishoboka ariko bamwana ntabwo woroshye bwabonye ibyo iyi mbabura akayisukamo amazi hanyuma ugashaka yego rero ugasanga abagore baricaye mu rugo babaye nk'aho hari abantu baje gufunguza muri urwo rugo ariko kandi nari ngiye kukubwira nti ikibazo cy'amasiko ngira kuki abagore babarebera mu myambaro umugore koko ni umwambaro cyangwa umugore ni icyo akora ni inshingano umugore ashobora kureberwa mu myambaro cyangwa akaremberwa n'umubyo akora isi ya none rero ibarebera mu mwambaro isi ya none ni mu mwambaro ariko se hose bagiye bagaragaramo kuko uburyo umugore agaragaramo neza nibwo buryo bukurura umugabo we nuko kandi imana yagize ite nuko imana yabaremye ni nayo mpamvu ibi bintu tuba turi kuvuga ni gute abagabo bose ubona bagenda bakururwa n'uko umugore asa nuko umugore yambaye ugasanga nibyo bibakurura none nimba se ari umugabo wawe ntawe wamwimye kubera iki utakambara uko nguko bimukurura uko nguko yumva yifuza ugahaza amarangamutima ye ibyo rero wavuze ngo ni abarokore ahubwo vuga ngo abanyarwanda muri rusange bafite uwo muco wo kumva ko nimba ari mu rugo agomba no gukaraba nashaka bireke ni nyirashyatama aragenda agashyatama hariya akicara nk'uwicarire igitariro cy'imbetezi akicara rwose
ya mikori uko yafuze uko yakoze akazi ko mu rugo akumva kuba ari mu rugo akumva birahagije abagore ese buruzi ko umuntu ashobora no gufura asa neza uzi ko umuntu yakoropa inzu anasa neza yanakarabye none se se yamavuga ubwango ngiye mu rugo mbyukanuga iyo mirimo yose yigo kugira ngo ibindi byose ngiye kujya ubikora usa neza niyo mpamvu umugore agomba koga mu gitondo Yes. Kubera ko wiriwe muri iyo mirimo. Bitavuze ko hari igihe ubyuka ufite utuntu twinshi ukoga mu maso ukiborosa. Imana nange itambaro by'abagore bararana. Itambaro byo mu mutwe. Babye bindi bararana. Reka ibingi bibyawe bawagize style. Bya bindi bafunga imisatsi. Basanga nibyo mu rugo babyukanye. Ndabijyanga byo. Oya ariko mu mutwe hari imyenda igomba kurara. Nyine bira nyine turi atubonete rega byose nibitambara kuko byagenewe mu buriri ni byagenewe kuri gupita muri inzu yego bibyo mu buriri va mu buriri ukuremo robe de nuit nimbuta rugiye koga kukanye ufite utuntu twinshi njya muri douche ubrose woge mu maso ukureme wambara agapira wambara agakabutura cyangwa wambara ijipo cyangwa ikanzu ujye mu iyo mirimo yawe yose yego siko bimeze none se urabyutse wararanye n'umugabo simbizi kwabyutse no kwaraye none ariko kandi kubyuka gatusasa uburiri warosaho sibyo ntabwo ari byo bagomba gusasa neza banze fungura amadirishya sibyo mu cyumba haje amafreshere warosa uburiri sibyo akakayaga kinjiye no mu buriri yego ubanze ujye mu gitusha woge icyumba kinjire makayaga numara umaze kwisiga neza nusha kubutarambara rega n'igi butarambara kandi bikagira umumaro ugasasa neza uburiri bwahumetse yego ukora bwahumetse ugasasa neza kandi ntusase ngo urambure wowe reka nyine akayaga kinjiye mu buriri uze kwinjira mu buriri busa neza bwahumetse ewe wowe mwabwipfukiranyemo muri babiri abantu bo hanza bamwe bakora akazi nyine akazi ko kwicuruza bari abantu hari n'ukuntu bagira imiti batera mu byumba kugirango urumva batera imiti he mu byumba rese no mu byumba no muri salon hanyuma naya mashuka hari n'umutirega hari noza ushyira mu ishuka wanayimeshe wanayunyuguje ikazana kandi gahumura wanakinjira mu cyumba kumva haje undi muhumuro ibyo bintu bakita ku bintu bishobora gutuma umuntu wawe umwashakanye agubwa neza ariko nawe ukagira gute ukagubwa neza ariko se wari wabona aho umuntu agira ahantu yategura neza kandi nawe amafaranga yo kubikora agize gute ayafite ibi bintu rero abantu biwacu muri rusange hano mu Rwanda bafite umuco wo kumva yuko bagomba gukaraba hari aho bagiye bagomba kurya neza hari abashyitsi bagomba gukora isuku hari uko bafite ibirori ntago ari byo uyi umuntu ugasanga ntajya arya salade mu buzima bwe niyo mu birori habaye anniversaire cyangwa nibindi kuki atategurira abana be kuki atategurira umutware we akumva ko ji nziza azayinywa muri hotel kuki ubonde ataza hano ahubwo reka nkubwire ikintu nabonye ubona nta muntu wigeze avuka azi gutegura azi no guteka no gukora ibiki urabona ko hano kuri kamera tugenda twigisha ibintu byo guteka ahantu hatandukanye ibigutegura uko basasa wibaze ko umugore ashobora kubaho atazi gusasa sitire icyangwa cyo mu buriri ariko akamenya inkuru zavugiye muri karitsiye noneho mama Charlene harya bigeze he yakobona titre mama Charlene akabara atibitse akugira ngo atibike arebe ukuntu ashobora gutereka ahantu ivazi arebe ukuntu ashobora gupanga ibyo kurya muri firigo arebe ukuntu ashobora gupanga ibyombo mu kabati mu gikoni arebe ukuntu ashobora gusasa aho agasasa neza atari kumwe batambika ibishuka ngo wa wajya ngo nibyo muri enterina z'abanye arumva ama ntugira kamambiri zo muri urwo rugo ariko ziko ugera mu rugo ukamushaka kamambiri zo kwambara kazi burukambara mambata mu rugo rw'umugore
kandi kama mbese kuri 2000 ibi turi kuvuga ntago twirengaje ko ari gi 2000 bigutunga iminsi ibiri hari abantu bambaye gutyo ako uwo muntu uri wabashe kugura mega kureba ibyo bintu ayo mamega wayapfushije ubusa sibyo wari kureba ibi bintu kubera yuko ushaka kunezerwa gusa muri gwa ntara kama mbese ugira ayo mamega wayapfushije ubusa kereka niba ari umuntu wabashira kugenda avuye ku kazi haba wifi akabidownloading uwo ndamwumva ariko umuntu waguza mamega akicara katureba ari gutara inkuru gusa no kumva gusa ayo mamega tumubwiza ukuri yapfushije ubusa ariko umuntu ushobora kwicara akareba urugo rwe akabasha gufata akajya mu mujyi akagura ifiriti z'2000 mu rugo we adaheruka guhindura brosada atajya akamambiri z'abana badodesha kudodesha si cyaha ahubwo kubera iki wabadodeshereje kubera iki bambaye impambata si kibazo uri umugore iki abana imisatsi bereraho uri umugore iki kumugaba hagomba gutaha ahantu hari isuku hari ku murongo kuko yiri wajagaraye ari mu isuku haba ari heza urahinjye kumva fresh aba hajaga abiyira ahantu hajagare tubwizanyije ukuri arananiwe natahe nibakeneye kuruhuka abantu bashyize ku murongo boze batari pressure waje ukajya ko kandi ubwo rusaku avuye muri zanirindi ubundi urundi mu biki azaruhuka ryari niba yakubwiye ko agukeneye giravu abantu bamusuhuze asanga bariye bari ku murongo urya kuko ako kantu nkubwo nuko gasubiramo ahubwo se ari wabona umugore utagira nakazi wirirwa areba filime zose akareba za Manchester akareba ba pastor bo kuri YouTube harya ntuza ngo bimeze gute ya agahengera isaha umugabo agiye gutahiraho akaba ari hajya guteka kandi ubundi umugabo abakwiye gutaha uri ku cyangwa cyane kuburyo avuga ati se ndabanze ibiryo ndabanza we urumva ahagasangura jabye wiriwe muri telefone wicaye kandi buryo umugore ugira agaciro mu rugo noza numufungo ubundi umugabo arihangane kwa kihanganira umugore ukora aha reka ubyo gukora ntibiraboneka wicaye umarike urugo rwa ntibiraboneka ari akazi ko mu rugo karamunaniye ari akareta ntakagira ugasanga umugabo aratashye uri kugwirirana n'abana n'abakozi mva nibyo mu nzira mugiye paparaje ibintu bikahita bidodera kandi wahahoze wiriwe mu rugo uri muri filime kubera ikizira moto ziri hariya hakiri mu gitondo saa yine nta muntu winjiye muri urwo rugo muva n'izo moto muzijya naho zibiko si ibintu byumvikana ukicara ni wowe uretse kuba utikunda ubundi wowe wishara ahantu hari umwanda wowe ndi urumva wikunze bivuze ngo ikintu cyose uri gukora nturi kukikorera uri kugikorera umuntu yego kwanza tubanze twebwe twirambirwa uri umugore warabyaye ndabyemera wanyoye n'igikoma urabyibuha cyama n'agasembe n'agatoki ungana gutya ariko wumva wabonye umugabo byararangiye si byarangiye se urajabiriye itama hariya ibuno hariya ibere hariya umunda urambarije ipikati izana mu muguno kandi ari supuramboza wirirwa mu rugo bikunaniza iki gukora agasiporo ngo uwo mugore urifite muri gahunda ya Munyarwanda hariya ni iminota ibiruka burahagiye ipfuka barakurandura uri mu iyo ndi umunyarwanda yakubwira guhindukira ukagira ngo ni ritiko iri gukata hari ishyorongi iva Nyabugogo ni akazi kanyu sibyo nkunywa amazi wishyiramo ibijini biki n'ibikoma n'imvange n'imishyuro akongerera amabyibuho kunywa amazi ntuzi utuntu tutuma umugore ahumura ni nta kintu wirirwa muri mu gasoza azi guhekenya ka kokombre azi kunywa n'akaje ka watermelon cyangwa nayo ngo ayiriraho nta kintu nana kimwe uraho ngaho urajabirira ahubwo rero amasengesho ndajya kanyarira mana undindira umugabo ndajya kizabonwa mana undindira imana irinda aho udashoboye ariko aho ushoboye ukahirira erega burya ngiye najya kusengera umugabo koko twaguhe neza yagiye mu kazi ambwira ati ninjye washatse nkajya kumubwira ati noneho wa wundi ufite umunezero ngana kuriya ubundi ndire no mu kazi yego bigende neza kuko mu kazi sinshoboye kuhagera ngo mbikore yego ariko iwanjye ibyo kora hano
iwanje ndabishu nshoboye guteka neza nego dufite imvange ariko dufite imvange nabuze na 500 umuzungu zayacaho yikoreye umuneke ngura gasere ku muneke barenze ku mvange yego niko byumva is muri baby shower no muri paradiso no muri uri kuzigutanga amafaranga aho ntaye hari ariko se umuri imvange zitetse zite izo mvange kibazo si imvange uburyo zateguwemo naho yizateguriwe uri imvange warengeje akagi nibura ngurebe ko yee ako kagi nyibura karahari ntago wahatanze amazi ariko watanze kamukaru washyizemo akamucyacyaye agasukari ni gake urumva n'agahumuro kamirira akahumuro gahumurira agatanga wizi kari kugenda karyana ahantu ikibazo si amafaranga muke dufite tuyakoresha hakuze umugore w'umunyabwenge utaha muri shambulete ikiko azaho kibikwa kandi byegenye bicucitse ariko buri cyose mu mwanya wacyo utahabona umwanya uzuwe umugore ukuntu yubatse neza yego ariko ufite uruzi urungana gutya urakubaza isogisi induru zikavuka mu rugo ntuza isogisi ry'umugabo ribitse kandi ufite ubandari w'inzu nduzi ko ari ubandari n'amafaranga nta bwenge twabishyize ikibazo si ubukene kuko abantu baza mu mvuga ngo abantu aba amafaranga makeya ntitwabatekerejeho ariko attention umuntu afite uduke azi kuturinda yego azi kubika agatenge kagashyira munsi y'uburiri yakambara kagira ngo yateye ipasi kandi wowe wirirwa wambaye turwanye se azi kubika imbabura munsi y'igitanda yayihakura mu gitondo akahatera utuzi akahakoropa uri kumva ikibazo si icyo ngicyo ikibazo wowe ibyo ufite n'uburyo ufite mu wabiri nzute wabaye mugore ki uryamana nawe baguhobera ukumva imisatsi iranuka udashobora guhaguruka ngo wiyakirire umugabo umuhe karibu kati mwa mugende gufungurira so sumva umugara akubwira ndatashye sawa nana karibu bebe karibu ahubwo aryamye mu ntebe umva poro nturahisha hari ku urabona yuko papa nuza agiye kuryama atariye ubwo wagize vuba ukajya ngo bamudode mwidi ariko tuganire hari ikintu kijya kicanga abagore bahamagara ngo papa kana mwarate bavumva bameze bate nge na simba bi sibyo rega aba bantu batara abatabafite se bazahamagara ngo ifura ya mbere si ubundi ujye umwitana bebe sibyo na bebe bo ni bo ako mana ariko uretse sha na sibyo ako ni ukuri kwima ariko nyine bigaragaza wa murambi ibyo bintu kukeza muri urugo rugo sibyo zina yari arifite okay reka kumwita irindi zina ntuseze muri urugo rugo rugo zina yari arifite iryo yazanyemo rero ribo bari gyukomezanye cyangwa uhindure n'utundi tuzi akantu keza wavuze ngo iwanje ndabishoboye najya mu kazi sinzabasha kumurindirayo uzamuragiza imana ariko si imana izamurindira ku kazi inamurindire iwawe mu rugo nakwigishe kuko umubwiye ati noneho ndebere uko nambaye yego ariko rega abagabo bakunda agaciro kabo n'imana yarakabaremanye tuzake bihere sibyo ni ukuri nyuma y'imana nibo bazi twibwize ukuri barikunda bakunda ko bagaragara nk'abagabo kandi ni koko umugabo yaguhahiye umugabo yakumenye umugabo yagukundwa kaje gerageza n'abagabo kugira ngo batajya ngo twabateye ishyari ubutaha nabwo tuzabwira abagabo bashaka ko abagore bakoropa neza kandi bataguze wumva ibyo se abana ba rero ngemba bashaka ko babagaburira inyama baguze intoryi abo ngabo rero ngemba bantera umushiha bamwe babita amazina ngo bamukantuza baba bashaka gukama izo bataragiye
nge rero uyu munsi twivuganiraga rata nabagore bafite abagore twivuganiye nabagore bafite abagabo batagira icyo bashinja rata nta muntu agira defo ariko nibura yakoze uruhande rwe isuzume icishe mu kayunguruzo kandi turimo no gusatira umusozo mu bimenye babyeyi kuba turi hano ubu nyine umuntu ababitse ibintu byinshi ese umugabo naza akambwiye ati mama sharirere nabonye ukora ikiganiro usengere ngewe umugore wanjye namugize umusirimu arananira ati njyana amafaranga nkamubwira ngo yegere bagenzi be bamwereke uko nagomba gucya gasa neza twari abakene ariko Imana yaduhaye iki yaduhaye umugisha afite umusatsi warahirimbiye uri kumva ntiyambara ahora mu bibubu no mu biki yiziri ku kuntu nabyo ntazi ni bubu nayo ni nziza ari kugiraho yambarwa urumva bwa bukene yarafite cyangwa cyajya kiba mu cyaro nibyazamukanye azana mu mugi hamwe umugabo agira n'isoni zo gusohokana umugore mu bukwe cyangwa akagira isoni zo kuzana abashyitsi kubera ukwasa kandi nta muntu ubudashaka icyangwa umugabo abayumva yasa yaba afite umugore usa neza n'umugore akumva yaba afite umugabo usa neza ibi rero tuba tuvuga nuko bigisha nuko bagira inama hanyuma rero mu byumve buri wese atore mibye birababaje kuba uri umukire ariko muri tuwarete ya makaro akaba yarabaye umukara mu gikoni umukara ufite ubushobozi bwo kugura imiti ufite ubushobozi bwo kugura ibintu gategura iwawe hagasa neza ntabwo ari ngombwa ko muzumva ko hazasa neza ariko mwibere muri hoteli mwagiyeyo niwa ushobora kuhakora hoteli burya wabishatse umugabo wawe ukwiye kujya kureba ikintu kiza kuruta ikindi ugomba kumutegurira haba mu byo kurya haba mu cyumba mu buriri aho muryamye abana ntibakwiye kujya gushukura niko tubyita uzi kujya ngo abana baba bose bashukure bashukurire ibyo by'ahandi bumve ko ari byo byiza kandi ni wabo bafite ubushobozi bwo kubihaha aya maguru Imana yaguhaye kugira ngo abere umunezero umugabo wa wagiye uyamwereka wagiye ukubita momini wagiye ukubita mokora ku mugoroba agataha agasanga usa neza wakarabye azasanga wambaye umupira wanditseho MTN uri kwamamariza MTN uri umukozi se wa MTN uwanditseho beka niko uri mu kazi uri kurigisha se uri kurigisha kwarebye n'akantu kerekana umukondo ntacyo ari ku kibi ni imbere y'umugabo wawe nimba nta bandi baba mu gipangu niba bano mu gipangu uzajye mu cyumba yakurebe uri kumusukira kaji hariya wega no muntu usinjira mu nzu bagasanga wambaye gutyo n'abaza gucunga yego akuri agusanze wawe nta n'umuntu ujya winjira ta telefone yerega ekada nasohoka akavuga ati nasanze mama shaye yambaye nyine umubonye hese ati we nawe yambaye umuzi ubwenge azavuga ata ibyarinde by'abakora kubera ko wari ufite uwo wereka yagusanze wowe ntiyagusanze ku muhanda ibyo sibyo rero kandi abantu bige kwikunda bimwe wavugaga ngo isahani ni gute umushyitsi azarira ku idongo yawe wiguriye hanyuma wowe ukarira kwa mirongo ni gute uzakomeza kurya nabi n'imbaraga n'imbaraga uba watanze urye nabi umushyitsi aba ari urya imitsi yawe neza tekere neza abana bawe neza umugabo wawe neza n'umushyitsi umutekere neza kora isuku urira ahantu heza tuwareda n'uwose habe heza nabyo biba bari byiza nakagaruka tuzongera se ndirimba njewe wabahindi inama kugira ngo nsoze abagore bikunde cyane cyane birenze ibikenewe kuko iyo wikunze utanga ibyuzuye yego ntabwo utanga ibicagase hanyuma mwige kugira priorite urugo rwanyu urugo n'umugabo n'abantu abandi bantu bose bazi inyuma y'icyo kinyuma ntago kuba uri umugore bivuze kugiye kuba indushyi umuntu agira umwanya we akicara kuri bariko umuntu akarya ubuzima akumva yuko naba umugore uzahagara ako kanya sibyo ukicara kuri bariko urananiwe uvuye mu kazi ibintu byose wabitunganyije ariko n'igihe wirengagiza za gahunda zose ukavuga tereka nduhuke nanjye nisubize ubuzima kugira ngo mbone icyo ntanga kuko duhora dutanga ubuzima wige kwicara n'umugabo wawe kugeza ubu nibo bonye ushaka hari ikintu udakora umaze tera dukunda iki yego mbigenza neza kandi ubivugana ijosi rishinganye dore amajosi yacu
ahora ashinze iyoroshye usabe kugira ngo vubake wakabyara urani ugakomeye mubaze ati ko ari amarushanwa muri iki gihe eh none niki cyo gukora amarushanwa muri iki ukunda iyo uregura mu kinaje ukagira ngo muri gukina ariko nyamara uri gutoramo ibyaha niki gihe twabayeho nge nawe ukaba wumva ngo kigenda gikumbuye tumenye icyo gihe ko byari byagenze sibyo niki gihe nigeze kukubabaza nkakubangamira nkakora ibintu udashaka yego ehe ukabura bimenye ko mini ko ibyo bimenya iyo nabaye umugore mwiza mba nabaye uwe yego rwose si wumva ukuramo ibyawe bya bindi bihora yego turi abantu turananirwa turarambirwa turakosa turibagirwa ariko ni ubu buzima bwo kwibagirwa no guterera iyo twirengwa ngo tunezerwe duterera iyo twisubiremo tukuremo agasuko Imana igomugisha hanyuma mbere yuko wenda dusoza ushobora kuvuga ngo byose narabikoze ariko umugabo wanjye arangara agenda ntanyurwa n'ukuri kose abagabo bameze gutya Imana irabazi kandi irabafite ariko burya aho kugira ngo uzazire ibyo utakoze uzazire ibyo wagize ute wakoze kuko umunsi wenda umugabo n'urugero yarambiwe imibanire yawe nawe ari wowe biturutseho uzajya ugira ipfunwe mu mutima ujye uhora uvuga ngo hari ibyo ntakoze nagombaga gukora icyo kidodo rero nukigumana bizatuma utabafuri ari imbere y'Imana n'imbere y'abantu n'imbere yawe ariko igihe cyose ibyo bintu uzaba warabikoze n'Imana ibizi n'uwo wabikoreye abizi nta na rimwe uzareka kuba kwishima uzi kugira umutima ugucira urubanza ni njye wabikoze ni njye wabiteye iyo mbimenya ibyo bintu bituma utabohoka ariko iyo uri kubarana n'umutima ntacyo ntakoze ibi narabikoze n'ibi narabikoze urabohoka imbere y'Imana ndetse n'imbere ya mugenzi wawe mwagiranye ibibazo hanyuma rero uyu mwanya dufashe tuje ahangaha n'ukugira ngo dufashe bagenzi bacu tuzagenda tuvuga ibintu bigiye bitandukanye tuzavuga ibintu bitandukanye kandi dufitiye ubushobozi mu ngo zacu abana bacu nibishime abagabo bacu nibishime hari n'igihe tuzavuga ngo abagore bacu nibagire gute nabo nibishime hanyuma mbikuye ku mutima mukobwa mwiza ndagushimiye hanyuma unsuhurize umunsuhurize umubwire ko mama Charlene amukunda mu muryango mwiza uburyo mukundana n'uburyo bigaragara banumva byatera abantu bose ishyari bakagira ibyishimo byo kubana nk'uko mubana nitwa njya se kugutumira uzaza kuri mama Charlene yego yego hanyuma Imana nibaho umugisha abari bakurikiranye izi mpuguro cyangwa ubu bujyanama Imana nibaho umugisha turabakunda kandi nawe Imana iguhe umugisha